Iyi ni radiyo Agasaro Kaburaga ivugira i Londres mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Temistokle Mutijima. Mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Goma mutwumvira kuri FM 92.3 kuri Radio Television Communautaire Pumuzi. I Bukavu ku kirwa cya Ijwi no muri teritwari za Karehe, Warikare na Warungu mutwumvira kuri FM 90.8 kuri Radio Sauti ya Faraja. Muri teritwari ya Ruchuru mutwumvira kuri FM 87.5 kuri Radio Communautaire de Ruchuru. Muri teritwari ya Masisi mutwumvira kuri FM 96.6 kuri Radio Communautaire Amani. Ikicanga mutwumvira kuri FM 96.2 kuri Radio Communautaire pour la paix de Bachali. Mu Burundi mutwumvira kuri Radio Indundi Culture kuri FM 88.2 i Bujumbura no kuri FM 99.9 ahandi hose mu gihugu. Muri Uganda muratwumvira kuri FM 90.3 kuri Radio Metropolitan FM Ikisoro. Dore ingingo nkuru z'amakuru twabateguriye. U Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu gukoresha ingufu za nucleaire mu bikorwa bya gisivili. No kugira ngo u Rwanda rubone amashanyarazi ari propre, donc uko burya ingufu za nucleaire nubwo abantu benshi bumva nucleaire bakumva ko ari ibintu nyine dangerous, ariko burya nizo ngufu ziri clean kurusha ibyo bita les fossiles. Sylvestre Nsengiyumva, impuguke muri politiki mpuzamahanga, muraza kumukurikira muri aya makuru ku buryo burambuye. Indorerwamo y'amateka ni igitabo gishya cy'inkoranya y'amateka y'u Rwanda uko yakabaye. Iyaba abantu basomeraga abantu les jeunes bakabasomera manifeste des Bahutu bakumva uko imeze, bakumva texte yayo uko imeze. Noneho abandi usanga bashaka kuvuganira Abahutu kugira gute, nashyizemwo ari amategeko 10 ya Gitera. Afite ubumara, ntabwo nzi niba warayasomye ngo urebe. N'ubumara ndayazi. Nashyizemwo ari amategeko ya Kangura n'ubumara. Profeseri François Xavier Gasimba wacyanditse muraza kumwumva mu kanya. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo havutse ihuriro rishya ritavuga rumwe n'ubutegetsi rivuga ko rigiye kurwanya icyo ryise ubutegetsi bwa kera. Ikaze kuri Radio Agasaro Kaburaga. Duhere ku makuru mpuzamahanga mugezwaho na mugenzi wacu Jimmy Shukurani Bakomera. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo havutse ihuriro rishya ritavuga rumwe n'ubutegetsi ryiswe Coalition de la Gauche Congolaise, ryatangijwe Kinshasa na Jean-Marc Kabund wahoze ari umuyobozi w'ishyaka riri ku butegetsi UDPS. Bwana Kabund yavuze ko ashaka gucukubiri n'ubutegetsi bwiswe bwa ruswa n'ubusahuzi. Uyu yahoze ari inshuti ya President Felix Tshisekedi, ariko aza gufungwa nyuma yo kutumvikana nawe mbere y'uko arekurwa muri uyu mwaka. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryakajije ibikorwa byo guhangana na Ebola mu Burasirazuba bwa Kongo nyuma y'uko abantu 136 bamaze guhitanywa n'iki cyorezo. OMS yagejeje toni 12 z'ibikoresho by'ubutabazi i Bunia, aho iki cyorezo kibasiye cyane. Abahanga mu by'ubuvuzi barenga 40 nabo bageze muri ako karere kugira ngo bafashe ibikorwa byo gukumira no kuvura abarwayi. Umuvugizi w'umutwe wa M23 yavuze ko impungenge ziterwa n'ikwirakwira ry'icyorezo cya Ebola muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikwiye kugabanywa nyuma y'uko itsinda rya OMS risuye ikigo cyita ku barwayi i Nyiragongo no muri laboratwari y'Igoma igenzurwa na M23. Lawrence Kanyuka yavuze ko ibipimo 27 byafashwe byose byagaragaye ko nta Ebola irimo, mu gihe impungenge zikomeje kwiyongera muri Goma. Leta ya President Donald Trump muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ingamba nshya zo kugenzura abagenzi kubera icyorezo cya Ebola muri Afurika yo hagati. Muri ayo mabwiriza mashya, abantu badafite pasiporo za Amerika bazabuzwa kwinjira muri icyo gihugu niba mu minsi 11 ishize baragiye muri Kongo, Uganda cyangwa Sudani y'Epfo. Ikigo cya Amerika gishinzwe gukumira no kurwanya indwara CDC cyatangaje ko igenzura rikomeye rizatangira ku bibuga by'indege bikuru. Guverinoma ya Kenya yatangaje ko imyigaragambyo y'abatwara abantu yari iteganyijwe kubera izamuka ry'ibikomoka kuri petroli ihagaritswe by'agateganyo cy'umweru kimwe.
Ibi bibaye nyuma y'imyigaragambyo yabereye i Nairobi yahitanye abantu 4 mu mirwano hagati y'abigaragambya na polisi. Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu Kipchumba Murkomen yavuze ko guhagarika iyo myigaragambyo bizatanga umwanya wo gukomeza ibiganiro hagati ya leta n'abatwara abantu. Umuryango w'abaganga batagira imipaka Médecins Sans Frontières washinje leta ya Sudani y'Epfo kubangamira imfashanyo zigenewe abaturage bo mu bice bigenzurwa n'abatavuga rumwe nayo. Uyu muryango uvuga ko impande zose ziri mu ntambara zikoresha imfashanyo mu nyungu za politiki n'igisirikare. Ibi bibaye mu gihe imirwano hagati y'ingabo za leta n'abarwanyi bashyigikiye Riek Machar ikomeje gutuma abaturage ibihumbi bahunga ingo zabo. Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping yakiriye perezida w'Uburusiya Vladimir Putin mu birori bikomeye bya gisirikare nyuma y'iminsi mike yakiriye perezida wa Amerika Donald Trump Beijing. Uku kwakira abayobozi bakomeye b'isi mu gihe gito gufatwa nk'uburyo Ubushinwa bushaka kwerekana ko bwabaye igicumbi cya diplomasi mpuzamahanga. Abasesenguzi bavuga ko Beijing ishaka kugaragaza ko ibihugu bikomeye ku isi bigenda birushaho kuyigana, mu gihe Uburusiya bwo burushaho kwishingikiriza ku Bushinwa kubera intambara muri Ukraine n'ibihano bwafatiwe n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Aya makuru mushobora kuyakurikira ku mbuga za YouTube na WhatsApp @agasaro_kaburaga no ku rubuga rwa internet wa_agasaro_network.com. Agasaro Kaburaga. Nk'uko twari tumaze kubigarukaho, u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu gukoresha ingufu za nucleaire mu bikorwa bya gisivili, ibintu bishobora gufungura inzira yo kubaka uruganda rwa nucleaire mu Rwanda. Ariko se uru ruganda rwaba igisubizo ku kibazo cy'ingufu cyangwa se ahubwo rwaba isoko y'impungenge z'umutekano n'ibidukikije? Mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana yavuganye na Sylvestre Nsengiyumva, impuguke muri politiki mpuzamahanga, atangira asobanura impamvu u Rwanda rushaka kwinjira mu gukoresha ingufu za nucleaire muri iki gihe. No kugira ngo u Rwanda rubone amashanyarazi ari propre, donc uko burya ingufu za nucleaire nubwo abantu benshi bumva nucleaire bakumva ko ari ibintu nyine dangerous, ariko burya n'izo ngufu ziri clean kurusha ibyo bita les fossiles. Gusa ikibazo kiba gihari ni uko ingufu za nucleaire zisaba nyine bien sûr sécurité ihagije yo guproteja za installation no kumanaginga imyanda iva mu byo bita les déchets nucléaires. Ariko ubundi ibyo biri under control, ingufu za nucleaire burya ziri clean cyane. None se ni izihe nyungu zifatika uruganda rwa nucleaire rwazanira u Rwanda mu bijyanye n'amashanyarazi, inganda n'iterambere? Kugeza ubu ngubu u Rwanda ntabwo rufite couverture ihagije y'amashanyarazi ku gihugu cyose. Donc urumva ko ingufu za nucleaire, une centrale nucleaire bakubaka mu Rwanda cyangwa ebyiri bya boostinga nyine production ya electricité birumvikana, uko centrale nucleaire iproducinga ingufu nyinshi cyane ugereranije n'izindi source d'énergie nucléaire, d'énergie électrique. Abantu benshi bumva ijambo nucleaire bagatekereza impanuka cyangwa se akaga. Inganda za nucleaire zo muri iki gihe zifite umutekano ungana iki? Mu bihugu byateye imbere kugeza ubu ntahantu hari haba impanuka ya nucleaire, kandi hose aba za centrale nucleaire. Gusa habaye muvoma y'aba bita les écologistes, abangaba baharanira kubungabunga ibidukikije, kubera ko batinya yuko habaye impanuka justement haba pollution nyinshi cyane, hari ibibazo. Noneho basaba yuko ibi bihugu muri buri gihugu nyina barimo bakoze pressure, bagenda bakora pressure basaba yuko izo nganda zafungwa za nucleaire, noneho hagahabwa priority ibyo bita les énergies renouvelables nka biriya bya éolienne, ibingibi by'imiyaga n'ibindi, nizo za centrale hydroélectrique etc. Ariko ubundi uretse ubwo bwoba kandi kuba bawufite bifite ishingiro, kubera ko higeze haba impanuka muri Ukraine hariya kera kiri muri Union Soviétique,
ahitwa centrale ya Chernobyl iteze ibibazo bikomeye, habaye mu ya Fukushima ya muri Japan byatewe bien sûr na tsunami y'inyanja, kuko Japan nayo iteye imbere nta gundi hari kwimanuka nk'iyi, ariko byarabaye kameme umva ni nabishobora kuba. Rero bakavuga bati dukora uko dushoboye kugira ngo inganda za nucléaire zigende ziba demantole, baprivilégier nyine ibyo bya za énergie renouvelable. Ni ubuhe buryo bw'umutekano, ubugenzuzi mpuzamahanga ndetse n'ubumenyi bwa tekiniki u Rwanda rwakenera kugira ngo hirindwe impanuka, ibikorwa by'iterabwoba cyangwa se isohoka ry'imirasire ya nucléaire yangiza? Ibyo ngibyo u Rwanda koko ni igihugu kiri mu nzira y'amajyambere, ni igihugu gikennye, ariko bigaragara yuko Amerika nk'uko byagaragaye muri ya memorandum of understanding basinye uyu munsi, biyemeje gukora cooperation n'u Rwanda kugira ngo impamvu babikora nyine ni ukwasira iyo security. Kandi na IOA iriya organisation internationale ivira ibya nucléaire ishinzwe kubungabunga ibya nucléaire nayo yariyangaje. Niyo mpamvu uriya mwamubonye uyu munsi yaje muri ya nama yabereye i Kigali, akagirana amarge y'iriya nama, akagirana ibiganiro na Paul Kagame, n'ubwa kabiri aza mu mezi abiri. Donc biragaragara yuko IOA na Etats-Unis d'Amérique ifite niyo ya mbere ifite expertise muri ibyo bintu, azafasha u Rwanda nyine mu kubungabunga security ya za centrale nucléaire nucléaire civile zaba develope mu Rwanda. U Rwanda ni igihugu gituwe cyane kandi gifite ubuso buto. Mu gihe habaho ikibazo gikomeye cyane nucléaire, igihugu cyaba cyiteguye gute guhangana n'ingaruka zacyo? Ibyo bibaye justement zahangana nabyo nk'uko Abarusi banganye na Union Soviétique yanganye n'ibya Chernobyl, bagangana nabyo nk'uko aba Japanese bahanganye n'ibya Fukushima, ndetse bahangana nabyo kurushaho neza kuko biriya byatanze experience. Ibyo kandi bahangana nabyo nyine babifashijwemo n'aba babafasha nyine kubungabunga umutekano w'iyo nucléaire. Numva icyo atari nta kibazo. Yaba u Rwanda rutari rushyigikiwe nyine na IOA na Etats-Unis d'Amérique, ibyo byaba ari ikibazo, ntabwo narwo rwatinyuka kwiyangaje muri iyo aventure. Kandi banabyiyangajemo Abanyamerika babibabuza, ndetse hagakoreshwa n'imbaraga za gisirikare bibaye ngombwa, kuko nucléaire ntabwo ari umukino, urabyumva. Abanyamerika n'isi yose yabibabuza babyiyangajemo bonyine. Sylvestre Nsengiyumva, impuguke muri politiki mpuzamahanga, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanyuhaye radio Agasaro Kaburaga. Urakoze Venuste, nawe akabeho. Agasaro Kaburaga. Umunyarwanda mwarimu François Xavier Gasimba amaze gushyira ahagaragara igitabo cy'inkoranya y'amateka y'u Rwanda yise Indorerwamo y'amateka y'u Rwanda. Yaganiriye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana amuha umusogongero kuri icyo gitabo. Icyo gitabo gikubiyemo amateka y'u Rwanda ku buryo burambuye. Ubundi uzi yuko hari bamwe bandika amateka wenda bakibanda nko ku kintu kimwe, ugasanga hari abandika amateka ya politike cyane cyane, ubona yuko ari byo bibandaho. Ariko jewe nasanze ari ngombwa gufata amateka y'u Rwanda ku buryo bw'imbumbe, inshiramwo amateka nyine areba ibya politiki, amateka areba iby'amadini, amateka areba iby'ubukungu, mbese ibintu byose, ndetse na tekinoloji ya kera, ku buryo ibintu byose bireba amateka y'Abanyarwanda uko babayeho n'ibyo bakoraga, kuko ubundi amateka ni ibikorwa byakozwe n'abantu mu gihe cyahise. Byose nagerageje kubishyira muri icyo gitabo, kandi buri ngingo irimo
ikaba iherekejwe n'ishusho cyangwa ifoto kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa. Ishusho ikaba isa nk'ishushanya nyine ibyo umuntu mvuga cyangwa igikorwa mvuga, iyo shusho nyine ikaba ikiranga cyangwa iranga uwo muntu. Mbese muri make nibyo bikuyemo, ni amateka y'u Rwanda ku buryo bw'imbumbe kandi guhera kera, ndetse n'ariya mateka abantu bagiye bahererekanya mu mvugo kubera ko hari abagiye bayasesengura. Noneho nashaka ku buryo umuntu yabifata nyine ku buryo bw'imbumbe kugira ngo cyane cyane abakiri bato ndetse n'abakuru bamenye uko abanyarwanda ba kera babayeho n'ibyabaranze mu mibanire yabo, muri tekinoloji yabo, mu muco wabo. Ibintu byose byaranze u Rwanda, byaranze abanyarwanda mu bihe bya kera. None se mbwira, nk'umwuzukuru wa Semushi wahoze ari umucuzi ku ngoma ya Gahindiro aho ngaho mu Bwanacyambwe, akaba yari azi gutwika ubutare. Nkanjye ubu nshatse kwisoma kino gitabo nabonamo amateka y'abatwikaga ubutare mu Bwanacyambwe. cyane rwose, ahubwo buriya uzabonamwo cyane abantu bari bazi gucura mu gihe cya kera nabo mu buberuka. Mu buberuka ni nacyo gituma ubona hari amasuka bitaga ngo ni imberuka, niba yaracuzwe n'abo bahanga nyine mu gucura. Ibyo by'ubucuzi birimo, iyo tekinoloji ya kera irimo. Nsobanura nyine ukuntu batwikaga ubutare, noneho bwamara guhinduka nk'amazi bakagira ukuntu babubyazamo nyine ikintu bashaka, bakagiha iforomo bari kumvuga bashaka. Ariko birumvikana uko ibintu byagiye bihita, uko ibihe byagiye bihita, hari ubwo bafataga ibyuma bishaje nanone bakabicanira ngira ngo n'ubu ngubu niko bakora. Abacuzi bakiriho bafata ibyuma bakabicanira, noneho bakabicuramo ikindi kintu bashaka. Ngira ngo ikintu cyose nushaka ugenda ukomoza ku cyo ushaka. Nta kintu mu bintu byaranze u Rwanda rwa kera, nta kintu kitarimo muri icyo gitabo. Urabona igitabo cy'amapaje 850. Reka nkomoze ku Gisoro. Igisoro gihuriye hehe n'ibi ngibi tubona muri tekinoloji nshya tugezeho? Igisoro, urumva igisoro cyariho kera nyine, nabyo mbishyiramo nkerekana, nkashyiramo ishusho yacyo, nkasobanura uko babuguzaga, uko bagikinaga. Hanyuma urabona buri gihugu kiba gifite amateka yacyo. Nk'ubu ngubu nko ku byerekeye igisoro, wenda ushobora kuvuga uti hari abakina esheke, urayizi, hari abakina damu, ibyo ngibyo ni iby'abazungu, ariko natwe mu Rwanda hari bene uwo mukino nyine, umukino w'igisoro. Hari aho wagize uti muri kino gitabo cyanjye uko nandika amateka bizafasha bamwe, hari n'abazajya bagisoma bagire bati bitandukanye n'ibyo batubwiraga. Mu gitabo cyawe nk'abana bakibyiruka bagenda bamenya amateka y'u Rwanda, nibasoma igitabo cyawe n'iki bazasangamo babwiwe, n'iki bazasangamo batari bazi, cyangwa se icyo babwiwe ku buryo butandukanye? Abana nako n'abantu bakuru wenda ndaguha urugero. Hari umuntu twari turi mu kuganira nyine ku bintu by'amateka y'u Rwanda, kandi ni umuntu mukuru, ni umusaza, yari yaje kumbaza ngo mufashe mu by'ubwanditsi, nkubwira amazina ye. Noneho aza kumbwira ati bideya rero bavuga ngo abasore b'abatutsi ngo bagabye igitero kuri Mbonyumutwa baramuhohotera. Ati biriya ntabwo byabayeho.
ati biriya ni impuhwe. Noneho mu gitabo deja nari naramaze kubisezisa, ndavuga nti nyamara umwe muri abo basore aracyari ubu ni umusaza, we yivugira ko nyine yari muri icyo gikundi cyasagariye Mbonyumutwa, ndetse anavuga ati ubundi twashaka kugira ngo tumurangize nuko yaducitse. Wumve nk'ibyo ngibyo abana ngira ngo ntabwo babibabwira, kereka wenda ntabwo babibabwira gutyo. Hanyuma burya 59 nabwo ntabwo bayisobanura neza, ntabwo amahane yabaye muri 59 ntabwo bayasobanura neza. Ntabwo bazi ko muri 59 mbere y'uko abantu bahunga, ntabwo bazi ko hari abahutu babanje guhohoterwa, noneho nyuma yaho b'abahutu nabo bakaza ari ibikura nkota bagahohotera abatutsi batarobanura. Je nubwo nari umwana muto, ariko nabonye ukuntu abahutu bahagutse bagahohotera abatutsi batarobanura, nk'uko n'ubundi byabaye muri 94, ku buryo aho ngaho ukuntu bagombye gusobanurira abana cyane cyane bakiri batoya. Ni ukuvuga ko la violence appelle la violence. Nta muntu wagombye guhohoterwa kubera ubwoko bwe, kuko iyo ubonye nk'ukuntu wenda guhaye nk'urugero ukuntu bishe umuntu witwa Mukwiye na murumuna we bahariya mu Cyanika, babishe nabi kandi babazizaga ngo nabanzi b'umwami, babica nabi, ukibaza icyo bazira. Ndetse hari muri abo bashaka kwica hari uwahungiye mu Burundi, abitwa ngo ni ingabo z'umwami, umwami icyo gihe wariho nyine ni Kigeli Ndahindurwa, bamukurikirayo bamwicirayo, n'uwari wamuhishe baramwica. Ibyo ngibyo uretse nyine aho nabyanditse nshingiye no kuri za témoignage nabonaga n'ibitabo nasomaga, ntabwo najyaga mbyumva muri discours zivugwa, ntabwo najyaga mbyumva. Ubu ngubu hari nk'abantu abahutu, abatutsi n'abatwa, ubu ngubu ntabwo bazi ko igihe Logiste yazaga mu Rwanda yashyizeho urukiko rwa gisirikare rukaburanisha abo bantu bose bahohoteye abandi, baba abatwa, baba abatutsi, baba abahutu, bakabacira imanza. Buriya muri 1960 habaye imanza zikomeye cyane, ndetse bamwe banabacira imanza par contumace, nyine badahari, kubera ko bari bahunze. Iyo discours ntabwo ivugwa, kuko ubundi ikintu cyagombye gutuma nacyo cyatumye nandika ayo amateka ni tuyamenya uko yabaye, tukayamenya kimwe, tukamenya yuko inabi yagiye ihamagara indi. Icyo gihe niho abantu bazashobora kubana neza, biyunge, aho kugira ngo abantu bakomeze kumva ko habayeho abicanyi hakabaho n'abandi bantu beza b'abatagatifu b'iki. Umuntu wese wagize ubwicanyi ni ukuvuga ko yagombye kumenyekana. Ikindi wenda nakubwira nacyo abantu bakunda kwibandaho, ariko ku buryo nanone buba bubogamye bw'uruhande rumwe, ni nka biriya ntuzi ko bakunda kuvuga manifeste des Bahutu. Yego, iyaba abantu basomeraga abantu les jeunes bakabasomera manifeste des Bahutu, bakumva uko imeze, bakumva texte yayo uko imeze. Noneho abandi usanga bashaka kuvuganira abahutu kugira gute, nashyizemwo ari amategeko 10 ya Gitera, afite ubumara. Ntabwo nzi niba warayasomye ngo urebe. Ndayazi. Nashyizemwo ari amategeko ya Kangura, n'ubumara.
ni ubumara bwo gushyamiranya abahutu n'abatutsi. Donc ibyo bintu byazanywe n'abanyapolitike, ariko ugasanga abantu ku kintu cya violence, ku kintu cy'ihohotera kidakorwa n'abantu bamwe gusa. None se iyo manifeste wifuza yuko nayo yasomwa n'urubyiruko, ni ukubera ubumara burimo ukaba wifuza ko batazabutsitaraho batazi aho bari, cyangwa se ni ukubera ko bayibwirwa uko itari? Ndakubwira ko nta kintu kibi rwose kiri muri manifeste. Uko nayisomye narayirezemye mu gitabo. Muri manifeste abantu abo bitaga nyine ngo ni abahutu bashaka kugira ngo nabo bagire uruhare mu buyobozi bw'igihugu, kubera ko icyo gihe ubuyobozi bwari bwikubiwe n'abatutsi kuva ku mwami kugera ku batware. Ngira ngo hari za sheferi niba ari 45 sinibuka, ariko nta muhutu n'umwe wari urimo. Urumva ko abanditse manifeste bari bafite ishingiro ryo kurikana, kandi babivuze mu magambo adasarika abantu, babivuze mu mvugo nziza, babwira Rudahigwa, babwira umwami nyine, bavuga ati natwe dukeneye kugira ngo tugire uruhare mu buyobozi bw'igihugu, dusangire ibyiza by'igihugu. Noneho uzarebe urabona igisubizo cy'abagaragu b'ibwami muri 58. Abagaragu b'ibwami baravuze bati utwo duhutu turavuga iki? Kundi twabatsinze, tugatsinda abahinza babo, noneho bo tukabagira abagaragu bacu. Ubwo batinyutse bate kuvuga ngo bagira uruhare ku buyobozi bw'igihugu? Ariko hari umuhanga w'umunyamateka wigisha muri kaminuza Montreal muri Canada witwa Josias Semujanga. Ndamuzi. Twaravuganye, twaraganiriye, mubaza iby'iyo baruwa yanditswe n'abagaragu 10 b'ibwami. Arambwira mu gifaransa ngo c'est un faux vrai. Ni ukuvuga yuko c'est un faux vrai, ngo iyo nyandiko siyo nubwo isa naho hariyo. We ahera ku bintu byoroshye yerekana ko bamwe mu bayishyizeho umukono muri abo bagaragu ngo batari bazi gusoma no kwandika, akibaza uwabandikiye n'uwabasinyiye. Ubundi mu Rwanda twakuriyemo abatari bazi gusoma no kwandika bandikaga izina ryabo bagateraho igikumwe. Kuba utazi gusoma ntabwo byakubuzaga gushyira izina ryawe ku nyandiko. Ariko we ni umunyamateka, uko yabivuze, wowe mu bushakashatsi bwawe wakoze mbere y'uko niyo nyandiko uyishyira mu gitabo, wasanze koko ariyo nk'uko yari isanzwe yandikwa mu mateka. Semujanga we ntabwo yemera atyo. Iyo ntabwo ubundi nyine amateka cyane cyane abasesenguzi ntabwo basesengura kimwe. Ibyo urabizi, ntabwo basesengura kimwe. Ni nacyo kibazo cya historiography, kwandika amateka. Buri gihe usanga abantu bandika amateka yemewe na groupe barimo. Yemewe na groupe barimo, nicyo kintu nagerageje jewe kugenda mpunga. Noneho se iyo uhakanye ririya tangazo ry'abagaragu b'ibwami, ubwo uzahakana na mizo point. Professeur François Xavier Gasimba, umunyamateka, umwanditsi w'ibitabo, twaganiraga ku gitabo uheruka gusohora, indorerwamo y'amateka y'u Rwanda. Ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye radio Agasaro Kaburaga. Urakoze cyane Venuste kuba twaganiriye, kandi iki kiganiro kirashimishije pe. Aha ni naho dusoreje aya makuru. Mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda yo gusigasira umuco karande n'ururimi gakondo. Dore umugani w'uyu munsi: amata y'umukobwa aba imbere. Umunsi mwiza. Mwari kumwe nanjye Themistocle Mutijima.